Yes, abakunzi b'amatiste Unlimited twongeye kubasoza mu mirire yose. Uyu munsi tubafitiye inkuru nziza, tugiye kurebera hamwe byinshi ku bijyanye na CCTV camera. Ese CCTV camera installation zikorwa gute? Zirimo amoko angahe? Bisaba iki kugira ngo ubashe gukora installation yazo? Ni ibikoresho? Buri kimwe cyose kiri rated na CCTV camera. Uyu munsi tugiye kubanza. Uyu munsi tugiye kubanza turebera hamwe amoko angahe muri rusange. Tugiye kureba dore camera. Kandi buri bwoko na bwabwo ufite ubundi bwoko bw'ibintu. Ariko uyu munsi turebera hamwe amoko menshi ya camera. Ariko by'umwihariko turaza kwibanda ku zo twita PTZ camera, amoko yazo ni namwe. Ndetse ushonje mwishimiye kuko turi kurebera hamwe mu buryo ubwoko bumwe bwa PTZ camera nawe ubwawe uyu munsi ushobora kugukoresha ukabwirwa muri rugo iwawe cyangwa se n'ahandi tuza kureba gukoreshwa, bityo ukabasha kuba wagura installation mu buryo bworoshye. Uyu munsi Amatiste Unlimited yakomeje kubabera igisubizo. Nk'uko twari tubikomojeho haruguru ko tugiye kurebera hamwe amwe mu moko ya kamera muri rusange, umwanya wa mbere turasanga izitwa dome kamera. Nk'uko igaragara uyibona, iriya shusho yayo igaragara nka kimwe cya kabiri cy'uruziga, ituma igira ubushobozi bwo kuba uyirebye atabasha kumenya aho ireba. Iyo nayo n'indi avantage yayo ya dome kamera. Ubwoko bwa dome kamera ushobora kubonamo bwa analog n'ubundi bwa digital cyangwa se ibyo twita IP kamera. Ubwoko bwa dome kamera bukunze gukoreshwa cyo twakwita indoor cyangwa se imbere mu nzu, mu ma office, mu ma restaurant, mu ma shop no mu ma hotel. Umwanya wa kabiri ubwoko bwa kamera dusangaho izitwa bullet camera. Bullet camera ni kamera zishobora kuba adaptable cyangwa se environmental condition yose ishobora kwibamo, haba hari ubukonje, haba hari ubushyuhe, ntabwo ikangwa n'amazi. Niyo mpamvu nawe ufite iyi ngiyi, nawe ufite famu wayikoresha cyangwa se ahandi hantu hakunze kugira imvura, rimwe na rimwe wibaza ngo ni gute nakurikirana umutekano wawe. PTZ camera nk'uko n'ubundi izina ryayo ribivuga, pan tilt zoom, ni kamera ifite ubushobozi bwo kuzominga ihindukira, ishobora kureba ahantu henshi. Niyo mpamvu akenshi uzasanga zikoreshwa mu mapakingi, aho abantu binjira ntabwo basohoka. Izi ngizi ni kamera nziza cyane, aho ushobora gukoresha hamwe muri aho ngaho. Ubundi bwoko bwa kamera tugiye kurebera hamwe ni ubwitwa panoramic fisheye kamera. Izi ni kamera zikoreshwa bashaka kureba muri large area, ahantu hanini cyane. Niyo mpamvu uzasanga akenshi izi ngizi zikunda gukoreshwa mu masare, kuko izi zifite ubushobozi bwo kureba muri 100 na 60. Yes, ubundi bwoko bwa kamera ni ubwo twita babu kamera. Babu kamera ni kamera rimwe na rimwe iyo umuntu asobanukiwe ushobora kuyitiranya nk'aho itara, ariko ni kamera ijya muri soketi imeze nk'itara, mu buryo rimwe na rimwe ushobora kuyitiranya. Uzasanga dukunze kuyikoresha cyangwa se ikunze gukoreshwa mu rugo muri domestic use, bitewe n'uko ishusho yayo ntabwo yihariye, ntabwo ukeye ugereranyije n'izindi twagiye tureba. Ubu ni bwoko bwa kamera nifuza ko tumenya, ni ubwirwa
hide ni camera, hide ni camera, ni camera nkuko ucyumva hide ni camera nyine ziba zimeze nkaho zihishe rimwe na rimwe ushobora no kwitegereza ntibone kandi ntihari. Ni ukuvuga ngo iyi ni camera ushobora gushyira ahantu ariko udashaka yuko hagira umuntu uyibona. Ni ukuvuga ngo ni camera zikunze kuba ari nto cyane ariko ziba zifite icyo twakwita nka magneti kuko ni camera ushobora komeka ku kibambazi bityo ukabasha kuyikoresha gukurikirana sekirite y'ahantu washyize. Application zayo ni menshi ariko ni ukuvuga ngo ahantu hose ushaka gukurikirana umutekano wawe ariko mu buryo bwihishe butagaragara kuko nta muntu wabasha kubibona bitewe n'ubuto bwayo. Ubundi bwoko ni ubwitwa license plate recognition. Ni ukuvuga ngo ni ubwoko bwa kamera akenshi bukoreshwa mu muhanda kuko ni kamera zifite ubushobozi bwo kuzumika cyangwa se bwo gufata plate number cyangwa se nimero ya plaque y'ikinyabiziga bityo ikaba yakoreshwa nko gupfukirana n'icyo kinyabiziga aho cyaba giherereye bitewe na sisiteme uko yubatse. Ni ukuvuga ngo uretse mu bijyanye n'umutekano mu muhanda ni kamera nanone zishobora kwifashishwa muri parking bashaka kumenya imodoka yinjiye niyihe yasohotse niyihe kuko ni kamera zifite ubushobozi bwo gufata neza cyangwa se kuzumenya neza nimero ya plaque y'ikinyabiziga runaka. Izindi kamera tugomba kumenya ni izo kwita tamokamera. Tamokamera ni ubwoko bwa kamera bakoresha ubushyuhe mu gudetekitinga cyangwa se kugaragaza ikintu runaka. Ni ukuvuga ngo izi kamera ni nazo akenshi uzasanga mu gihe cy'ibyorezo zikoreshwa kugira ngo umuntu ufite ubushyuhe runaka nagira muri mu gice runaka cyangwa se cyangwa region bibashe guhita kubigaragara muri system. Ayo moko yose ya kamera tuvuze haruguru ni amoko buri bwoko bwabo n'ubundi bwifitemo bukubiyemo ubundi hari ziri analoge ziri digito. Ziri digito n'iziri analoge muri rusange aho bitandukanye ubundi ni uburyo zifata ndetse n'uburyo zoherezamo amashusho. Ziri digito digito kamera cyangwa se IP kamera zikoresha NVR naho iziri analoge kamera zigakoresha icyo twita DVR. Uyu munsi rero akaba ari dore twabateguriye ku bijyanye na kamera abamwibutsa ko ibijyanye n'ibikoresho bikenerwa mu gukora instalation ya kamera ndetse n'ibindi byinshi birebana na kamera tuzabigarukaho muri video yacu itaha. Nkaba ngira ngo nkwibutse ntibagire gukanda subscribe kugira ngo ujye uwa mbere kubona ibikorwa byacu bya buri munsi. Wifuza ko hari ibyo twazagukoreraho ubushakashatsi muri video zacu zitaha cyangwa se ikindi gihe wakwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu ubona kuri screen yawe.